Imani tijewe tuene aske time by pamagara umuntu nkazamuha n'ibyo azifashisha akoresha akore. Haleluya. Ndagibutsa ko Imana ihamagara mu buryo butandukanye. Tutekereze kuri ko yahamagaye nyirapasika ariko nawe yaguhamagara. Izakoresha ibyo yateguye kukoresha, nawe gukoresha ibyo yateguye kugira ute. Abahanga bavuga ko imbaraga Mose yakoreshaga zari mu kuboko. Imana ihindura ubundi buryo, ibwira Yosuwa ngo Yosu ndacyafite uburyo ki nkoresha abantu banjye. Yosuwa ati none ko Yorodani iri imbere yacu, yariko kuza ukuntu ikomeye. Imana ibwira Yosuwa ijambo riryoshye, iramubwira ngo aho muzakandagira hose26:26. Aravuze ngo icyo gihe Yosuwa arabihanangiriza ararahira ati umuntu uzahaguruka akajya kubaka uwo mudugudu w'Yeriko avumwe imbere y'Uwiteka. Igihe azubaka urufatiro rwawo azapfusha imfura ye, n'igihe azahatera inzugi z'amarembo azapfusha umwererezi we. 27. Nuko Uwiteka yabanaga na Yosuwa kandi arongera byabana mu bihugu byose. Dusome mu gitabo cya mbere cy'Abami, turasoma ibice 16, 34. Igitabo cya mbere cy'Abami ibice 16, 34. Haravuze ngo ku ngoma ya Ahabu Yeriko y'i Beteli yubaka i Yeriko. Igihe yubakaga urufatiro apfusha umwana we w'imfura witwaga Rahabu, ashinze ibikingi by'amarembo apfusha umwererezi we witwaga Sikuru, nk'uko Uwiteka yari yaravuze avuga mu kanwa ka Yosuwa mwene Nuni. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nshimiye Imana yarinze mwebwe mwese. Nshimiye Imana yandinze mu rugendo, ntabwo biba byoroshye. Imana ihabwe icyubahiro. Mpagurukanye ijambo Imana ishize ku mutima rivuga ngo Yeriko ntizongere. Uzi ko mutanyumvise di? Ijambo mbazaniye Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti Yeriko ntizongere. Rero mwicaranye mumbwire ngo muzi ko ari byo. Yeriko ntizongere. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndashimira Imana yacu ihagarara ku ijambo ryose risohotse mu kanwa k'umukiranutsi. Ntabwo mwumvise. Nari mvuze ngo ndashimira Imana yacu ihagarara ku ijambo ryose risohotse mu kanwa k'umukiranutsi. Nashaka ari mugufi ariko irihagararaho, nubwo yaba atarivuze mu Gifaransa, nubwo yaba atarivuze mu Cyongereza. Oya, nashaka afite santimetero 80 kuba ari umukiranutsi gusa. Ijambo risohotse mu kanwa ke, Imana irihagarara.
kugomera mashini butananiwe haleluya ndabibutsa ko abisiraheli bambutse kabiri mu rugendo bakoze bambutse kabiri ubwa mbere bambutse inyanja itukura bayobowe n'umugabo witwa Mose ubwa kabiri bambutse Yorodani bayobowe n'uwitwa Yosuwa ndashimira Imana rero ihamagara bakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye nari mvuze ngo iyi Imana twicaye imbere barokore amina iyi Imana waje gushengerera ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye abo yahamagaye haleluya iyo usomye inkuru z'Abisirayeli urugendo rwabo rwaragoranye bakoze urugendo rw'imizigo bakoze urugendo rugoye bakoze urugendo batari biteze cyane ko bajya guhaguruka bari bazi ko mu rugendo baramara iminsi 11 ariko bakora imyaka 40 mu yandi magambo ile has connected urugendo turimo duhuriramo na byinshi tutari twiteze Bunge Imana yacu ivuga bike ariko igakora byinshi siko mutanyumvise ivuga bike ariko igakora byinshi hari n'ibyo ikora itarabivuze mbese gukora kwayo kuruta kuvuga Imana yabanye na Mose ayoboye Abisirayeli bigezaho kuri iyi Imana yacu mureke tuyikorere tuyitinye ikunda icyubahiro kavuga akantu gakomeye niyo abantu bashatse kukiyaka cyangwa se kukiri ubwayo yishakira icyubahiro nubwo warorera kukiri ubwayo iracyishakira amen Amen. Abisirayeli aho kuba n'Imana bari basigaye babona Mose aho kumenya ko Imana ariyo yakoze babonaga ko Mose ari ukoze umunsi umwe Imana izamura Mose imujyana ku musozi dufite igihe gito ningaruka nzababwira inkuru za Mose neza hanyuma ageze ku musozi Imana niyo yamwiciye inaramushingura umva kundi Imana ikaze n'igituro cya Mose n'amagingo y'umu n'ubugingo ntacyo wabona kubera iki Imana yaravuze ngo n'igituro nikihaba Abisirayeli bazajya bajya kunyoraho ubutaka yavuga ngo reka mwice na namwishingu mu yandi magambo Imana ntabwo ishaka ko hari ibindi bintu ushyira kugira ngo ubone neza ugomba kuba mu Mana aho kuba n'ibintu ubona Imana iri guha aho kubona ubutunzi ubona Imana itanga ubutunzi iramujyanira n'ikinarangiza irasiba Abisirayeli ngo bamenye ko Mose yapfuye Bibiliya ivuga ko bamuririye iminsi 30 bari kurira tuzabona undi muntu umeze nka Mose ariko murako Imana iracyafite abantu genza gato nibone ko ari wowe kamara nibone ko udahari ntacyakorwa gute se utaraba itorero ryari ririho umunsi wa kera izakomeza genza gato hirya yawe hari undi kandi wakora ibintu tibyo wakoze Imana itinacyafite abantu Imana rero inemaso kinangira ndayishimira ko imenye runono mu itangiriro kamumenyera n'iherezo Imana ngo ivugana na Yosuwa ndamubwira ngo Yosuwa dore ni wowe ugiye kuyobora Abisirayeli Yosuwa atangira kubwira Abisirayeli ni abashobozi iki
Imani mubwira ijambo rikome namubwira ngo uko nabanaga na Mose uko nzabana na Yosuwa ati kwa Abisiraheli basuzugura Abisiraheli ko batagongwa ijosi kandi Mose akabapfuye abanaki bagihari Mose akabapfuye yari ku gihari Yorodani tutarayambuka Abisiraheli nzabashoboza iki Imana imubwira ijambo rikomeye irambwira ngo nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere amina kuguhagarara imbere Yosuwa abwira Imana ati none se inkoni Mose yakoreshaga irihe ko Mose yaramburaga inkoni Imana iti jyewe tene aske time by mpamagara umuntu nkazamuha n'ibyo azifashisha akoresha Haleluya. Ndagibutsa ko Imana ihamagara mu buryo butandukanye. Tutekereze kuri ko yahamagaye nyirapasika ariko nawe yaguhamagara. Izakoresha ibyo yateguye kukoresha nawe gukoresha ibyo yateguye kugira ute. Abahanga bavuga ko imbaraga Mose yakoreshaga zari mu kuboko. Imana ihindura ubundi buryo ibwira Yosuwa ngo Yosuwa ndacyafite uburyo ki nkoresha abantu banjye. Yosuwa ati none ko Yorodani iri imbere yacu Yeriko kuza ukuntu ikomeye Imana ibwira Yosuwa ijambo riryoshye iramubwira ngo aho muzakandagira hose ndahaba mu yandi magambo ifata imbaraga izishyira mu maguru ya Yosuwa nicyo cyatumye barageze ku nyana uzi ko mutanyumvise di iza Mose zabaga mu kuboko ihamagara Yosuwa izishyira mu kuboko nicyo cyatumye bageze kuri Yorodani Imana ibwira Yosuwa iti sinakubwiye ngo imbaraga ziri mu kuboko Yosuwa ati Dawidi ndabatoranya batanu muhagarare muri Yorodani ngo bagihagarara muri Yorodani amazi arimbwiriza ngo yiremo igikuta mukomere Imana yacu amashyi Abisiraheli bati burya na Yosuwa ntabwo yoroshe uwihamagaye imwereka n'uburyo kizamukoresha ngo bahagaze amazi aribwiriza iyi Mana igiye gutabara umukiranutsi ibyaremwe byose bitiza amatwi amazi arahagarara ngo yireme igikuta Abisiraheli bambuka Yorodani ngo nta n'ubunyereri ibi batandi ntibatinde mu mazi aha hantu mpageze numvaga enene dahe nubasha batanu ngo aramubwira ngo abatambyi ntibatindemo abatambyi we mugomba gutinda kandi bakambuka batambyi ngo bahagarara mu mazi manibwira mbaye Yosuwa namubwira ngo ngaho toranya mu miryango cumi n'abiri toranya mu bantu cumi na babiri abo ngabo ngo base batoragura amabuye ariko kandi nabo batinde mu mazi bari gutoragura amabuye mbibwira Yosuwa ngo aya mabuye ni ibihamya turashimira Imana iduha ubuhamya bugeretseho ibihamya bange mbise mukomere Yosuwa cy'amashyi Imana ituremera ubuhamya ufite n'ibi akize nko kugira ubuhamya bufite ibihamya korera Imana neza kabwira abantu ngo ubuhamya buracyari buzima ariko mfite n'ibihamya wowe mfite n'ibihamya yimuye umurozi ishyigikira umuhanuzi uyu munsi yujurijemo inzu irimo amakaro inzu yose ibyumba bitanu n'amatuwarete abiri n'amadusha abiri n'amanegisi no mu inegisi harimo amakaro nta cyiza nko gukorera Imana ufite ubuhamya bufite ibwira Yosuwa ngo impamvu mbatijemo
ya ugahita umwere kigihamya sopine da bifurije kugira ubuhamya buteretse hikaba ingingo zose zarabaye paralize kibaza ngo mana kubera iki ubyeme naho yari iri kunshakira ibihamya ubuhamya bwari buzima iri kunshakira ibiki ibaremere ibihamya mu izina rya Yesu none yategwara zagize ngo nari kuzagera Musanze gute nari ntuyo mu cyaro kwikora ariko ubu ni umuturage w'umwimereshi amina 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 bagira mutubana n'icyo inyamana irashoboye yigeze kamya yoroshye turambuka twambuka ahantu h'umunsi amazi amenya ko hatambutsa abantu tubihamya bizatuma utagushwa n'ubusa bizatuma abana bawe badakorera ibigirwamana bazibingira yakamije yorodani muvuge ngo amen Yesu arambwira ngo nimugere ibushe muzajya mwiseguza aya mabuye uvuge ngo amen hari impamvu tutagushwa n'ubusa nuko dufite ibihamya nibanga kubakijijwe ari banga kuri bo nubwo nabagenda Oh,
gukomeza kubana nawe usomye muri bice bitandatu nibwo ngo Imana yohereje marayika yabaga n'umugabo w'ingabo z'Uwiteka gira ya sauti ya guhamagaye ikomeje kugushigikira umva ije kukubwira uburyo yari ko izari dukamutarashe turashimira Thank you.
ikibazo nakuzaniye ijambo Imana yankoreye nakuri musanze bivuga ngo yere kizongere inyeganyezo nge ngo yere oya naga kakumukeri naje nikoreye ariko nazanye ijambo ngo yere yakurwa kusengereza mu kazi bakandikira impapuro bagatega ibicyo neza yima iracyane uzagira ni ikikwemera ujo rategeka arangije ngo azamura amaboko aravuga ngo nshingiye Imana ryo yampamagaye shingiye n'imvune mvunitse ntabwo abana bacu bazavunika guca ngo abirukira Yeriko aravuga ngo Yeriko uzahangana akongera akakubaka igihe azaba ari kongerageza azapfusha imfura imfura ni ikintu kiryoha ni nacyo cyatumye muri Egiputa Imana ishyiraho itegeko ko abana bose n'itungo ryose ry'imfura rikwiye gupfa aravuga ngo uzahangara imvune imvunitse kanyari banazamutse mani hagacira amasengesho dusenga barukore amaturo natanze kuri kinyemera uzahangara igihe azabigerageza azapfusha umwana w'imfura aravuga ati kandi si ibyo gusa igihe azaba ashaka gukinga gukingaho n'ibirere azahita apfusha gucura gukinga yari ashatse kuvuga ni kwa kundi umuntu agufatiranya akazitira amahirwe yawe ugahagarara aho ugeze ntuzatera intambwe uranyumvise Yosuwa aravuga ngo igihe azaba ari gutegura gukinga bucura nawe azagende twasomye ngo nuko Imana yakomeje kubana na Yosuwa ihagarara ku ijambo ijambo ngo ijambo ryose rivuye mu kanwa k'umukiranutsi Imana ihagararaho abami barima hakavaho umwami hakajyaho undi hakavaho umwami hakajyaho undi uwashaka kubaka Yeriko batari uwakubaka hano ibibanza ku Yeriko batabitanze ubona akavuga ati uramenye ku Yeriko izi uhitwa Yesu Yesu azi ni mwene nde andi bati nubwo satana akomeye cyane ariko Yesu ni umukozi w'Imana hajya bavuka bandi batahavuka ntitubashinze igikuru nuko tuzi ko Imana imwemera yabivuze mu gifaransa bandi bati kuba taravuze mu gifaransa gukiranuka niko kurengera umugenzi naho igifaransa cyo kiraka ngo yaje kuvuga kakagira ubwo noneho ku ngoma y'umwami witwa Ahabu ngo haboneka umugabo utumva witwa Hiyeri mani kurinde Hiyeri mani kurinde Hiyeri Hiyeri urwanya iby'Imana yavuganye nawe Hiyeri ushaka gukinga Hiyeri ushaka kongera kubaka Yeriko ngo witwa Hiyeri abatariko hano kugarika tuba abandi bati umukozi w'Imana Yesu Yesu asimidiki abandi bati nubwo weho umusuzugura iyamuhamagaye niyo imwemera kandi uwo yemeye imwemeza n'abatamwemera akatahura kumvise uw'Imana yeme ipfa kuba gusa ikwemera ikwemeza batagira gute Hiyeri ngo ntiyumva arangije
jambo tinjengiye kuhubaka ikibyite kimeneke abatangiye gutwaza mu buyerega ashira habenje niye ngo igihe batangiye kubaka yemerero nyimbe tugiye gusenga igihe batangiye kubaka imana yiwe kuko umugaragu wayo Yosuwa yavuze ngo igihe bari kubaka intumwa ibirangira ikwiruka idihiye hagarika abo bafundi n'abayede yera ati bigenze gute hagarika imfura yawe yitwa Biramu muje mwubaha umuntu wese wavuzweho n'Imana nubwo yaba yarasubiye inyuma reba iyamuhamagaye ko izamugenza bafundi batubigenze babwira hiyeri batirekeraho ahubwo uje mu gakinji uje kugura serikeri aya mafaranga waruha yabafundi bihagarike ngo hakugira ngo wubake ahubwo banakuguririmbira usororo nari ngize ngo nkubwire ngo yeriko ntizuba arega igihe bari gushingura yarambwa ati n'ubundi imfura iragiye amatwi arimo urupfu rero ntiyumva ibiguhiga ntabwo bisinzi ariko uwo twiringiye niwe utegeka ibitotsi abirusha amaboko wararwanye ejo biremera ejo bundi ariko shitani aracyakwirukaho tuzanye ijambo rivuga ngo nubwo satani ari umurwayi ariko ntabwo ari umuneshi muvuge ngo amen yera avuga ati n'ubundi rero arengeniye bakomeza baje kubaka nibaje gushaka ibyugi bya metalike n'ubundi bakinge ngo igihe bari gushaka ibyugi byo gukinga nari ngize ngo nkubwire ngo humura iterambere ryawe riracyakomeje kuko hiyeri washatse kugukingiranya apfushije na cumi ibiguhiga byafashe inzugi ngo ntuzarengaho kuzana ijambo rivuze ngo ishigikira abase ihagarara kuwo yavuze irongera n'ubundi ibitenge gupfusha ngo bari gushaka ibyungi na bya ponseze bari gushyiraho umuntu araza atumbiriye akawe kashobotse na seguru nawe irarangiye urangura amarimba abiri turashimira imana ihagarara ku ijambo yavuze ibi biravuze ngo yeriko na bugingo n'umwe ntabwo yari ihubakwa kombeka amaso yeriko ntizongere kombeka amaso irashigikiye ijambo yose wavuze ibyawe ntibyayinanira reka kwiheba reka gucika intege wibona ko bikurangiriyeho kiraruka gusa ibisohotse mu kanwa kawe byose imana izabihagararaho mwakire neza ijambo ry'imana muhaguruke haguruka uhaye nk'amasegonda atanu usubize amaso inyuma urebaho imana yagukuye nurangiza ubwire imana ngo nshingiye ko yari kunzengereje si nshingiye ko maze igihe yari ko yaranzengereje ndagohendahenze yari ko ntizongere ibizahangara kubaka yari ko bizapfusha imfura igihe bizaba bishaka gukinga babucura bazagenda zene iragusaba ikintu kimwe gusa ni umukiranu ijambo risohotse mu kanwa k'umukiranutsi imana irihagarara bwira shitani ngo ubu ndagusezereye nongeye kwizera ishobora byose nongeye kwizera ivuga rikaba nongeye kwizera itegeka rigakomera nongeye kwizera ihagarara ku mukiranutsi igahagarara no ku ijambo yamuvuze ndaca mu izina rya yesu
umuntu kiranuka nibwo uzahagarara ku ijambo risohotse mu kanwa kawe. Imana ivuga ngo nanjye iravuze ngo buri wese wemeye guca bugufi agakiranuka yari ko ntizongera, yari ko ntizongera. Imana ikijije indwara z'amayobe. Hari ababyeyi mbonye Imana ikora mu nda, ikuramo imyanda. Mbonye Imana iduhera abana ubwenge ku kandi ngo ibyo Imana isenye nimuhumure sitani ntazongera kubyubaka. Tugukomeye mu mashyi, tugukomeye mu mashyi, tukuvugije Imana. Urakazana uragahera ntituzakuvaho none ni iteka ryose. Yesu, iminota yanjye iracyahari.